What's up? My man. Umeze ute se wakintu? Mbese neza wakigaye. Wari ubuze wa muntu. Nanjye nari imeze nari. Man, ku mugoroba nari kundaburije man. Ako nawe wari undaburije maniga. Se bro. None se urabizi hahandi twakatiye mamene, urabizi ko bahise baturaburiza, bahita badutaye ahuzu man. Nabuze ikintu bitwa biriya bintu man, byo kukurura biriya bintu man, buramba n'abataye. Uramba narabuje man, kubona nda. Ndinde ndyama nta kantu nkuriye man. Nigenge stari, ariko biriya bintu byambabaje man. Ntabwo wabyumva bro. Ariko mwana bibo. Ku mugoroba nagiye kurya cyane ibintu bitabizamba man. Wasaga barakuraburije bro. Ingegera zaho nyanduze zimvangira man, wowe ntabwo wabyumva bro. Dore ka kadage man. Idage bagitaye yahuze. Nimwe kambabaza. Yego. Vuga shavuga kandi. Mani hamwe nyine nk'abantu b'amanuza nyine b'amanu. Shavuga gutahakana ibyo uvuga. Shaka ikivuga vuga. Tuve ku myotsi. Oya, ni gute nyine umuntu Ntabwo kiba cyitaye ahuze man. Igosha. Uruwaye kadogo. Ntuka karimo me. Nyine wowe sana igicwa man, sana igicwa. Ntacyo Igicwa. None ubwo uri kujyayo wakikinga. Kano muri kadere byo men. Nyine ni biki? Amafaranga ashobora akana kaisi. Iki ni icyaho ubundi. Cyajya ngo cyajye mu mwobo man. Eh mame. Ako urabizi man. Ako umva mwana. Imyambarire. Umva twanagitaye ahuze ariko man tukakibwira tukanakirabura. Rero uretse Marvin. Oh shaza muzana. Agafone he. Agafone twagataye ahuze. Nyine twahita tukubwira. Nyine mbwira ukuntu bimeze muhite muhamagara nyine aravuga nyine. Ibyo biri. Ibyo twebwe turabizi. Abakobwa benshi. Urumva? Twagutama nyine dufite abana benshi beza. Wahita nawe uba igisitari wakigenga. Sitari nawe. Sibyo ngo nanjye mpita nuko umuntu w'umusitari umva. Kugenda. Urumva? Ibintu byawe cyane byo kuvuna ntabwo ari uko waki. Ntabwo ari uko bagenda gutya. Wabonye? Ugera uvunika wa cyane. Iki ni ikinyacyaro ntabwo cyapfa ko bimeze. Oh rero sibyo? Taranze. Kano karimo 5. Oya bagitaye yahuze witonze. Tuza. Turabagenge sitari ngo Nyine muri agafone kanjye nayo ni Ni vate nayo uraza kuduha nandi, uraduha nandi. Ujya tukumva man. Uri metero. Nyine simbabwira ngo nyine nukumva kumfasha mukajya. Nawe ufashe peti ndagani. Ubu barutaye yahuze uragati ubundi uri icyahe wowe. Iki ni icyahe man. Ana we. Mwene imisani wacyo. Leta cyafunga imisani man. Bimfashe bro. Umva. Vano man. Umva rero sibyo? Hanga tugiye kukwereka, tugiye kuguha urugero wowe. Uretse nyine uretse. Tugiye kubanza ngeyo. Sibyo? Mwe ukuntu abandi ba peti. Wachi ukuntu batereta makeke. None wowe wapuri misono. Wowe muti yahuze man ariko wowe ibi bagiye gukora man bireta bimuta yahuze kandi nawe utura kubihiriza man. Cyemeze man Mfite cyana. Gudukorera man. Tatuzaguze no kumyotsi bro. My brother none kari kubikiza man. Nyine bagiye mani mba nakwemeye. Nyine nakubonye umuntu nakumupeta nakumututwe mirongo ugatumba nyine my girlfriend. Izo mvugo ko ari kwivugisha ni. Nyumvira turuka ndari kaka baby me. Nyine nshaka nyine uba baby wanjye nyine tu. Wapi njye ntabwo nkundana n'ibirara. Eh? Ntabwo nkundana n'ibirara. Seriye? Seriye. Uba njye ntabwo uri ikirara man. Eh. Biparanga kima. Tambira kagutaye yahuze my brother. Umva jewe ubu sibyo? Icyaha mpise nyemeza. Ahubwo wowe sibyo? Genda umuterete namukubwira. Ese mwana nyine gusa nyine gake. Namuguteteye. Nyine gatabigira nyine mwana. Namuguteteye wowe ni ukugenda wowe ni ukugenda usohoza mwana. Bakaba babiri my brother. Uvuge ngo namenye muvuganye ari ibyo nduvuye ku ntanga. Wowe ugenda cyangwa se nta nyine gapfe kugenda ariko nyine urangiye. Genda bagute yahuze umukobwa mwa ugenda mucika. Nabyakingiye kari man. N'umunyacyaro man ntabwo wazana n'ubwi. Nyine ngo bite. Amakuru. Ni meza. Nyine narabikora. Ntabwo uri kubibona. Meza ni uko. Warankunze. Nyine naragukunze. Barabangore bambwiye ngo ibyo dukunda. Nuko umeze. Meze neza nyine nuko barabangore bankoreye n'agafone. Bambwiye nyine ngo ibyo dukunda. Jinga, nafashe kandi Taradutaye ubuzima. Mana we. Ibyo mutaye mu mani ibintu nanjye ngiye Burara ntacyo mumaze wallahi katwigendere. Atuka twigendere.